Nk'uko byavuzwe rero kenshi n'abanditsi batandukanye ndetse n'abashakashatsi batandukanye mu bijyanye n'ibyo kurya, reka ibiryo bikubere umuti, kuko ibiryo nibitakubera umuti, imiti izakubera ibiryo, ibinini bizakubera ibiryo, maze usange uri konona ubuzima bwawe kubera ko wirengagije kurya ibiryo ngo bikubere imiti. Kandi nanone wibuke ko burya umubiri ubyibushye uremerera nyirawo. Niyo mpamvu rero dukwiriye kwita ku magara yacu, tukamenya ibikwiriye kujya mu magara yacu kugira ngo imibiri yacu itaturemerera kandi ikatugora. Ikaze mu nama y'ubuzima. Iki ni ikiganiro cy'ubuzima aho twungurana inama ku bijyanye n'amagara kugira ngo twige uko twakwirinda indwara ndetse tukanazivura dukoresheje iby'Imana yaremye, ibiryo ndetse n'ibindi byose Imana yashyize mu mategeko yayo kugira ngo tubikoreshe maze bituvure kandi binaturinde. Imba aribwo bwa mbere rero ugeze kuri iyi channel yacu, ndagusabye ngo ukore subscribe ndetse ukande no kukazogera kugira ngo igihe twakoze ibiganiro bishyashya bijye bikugeraho mu gihe cyoroheje. Kandi nawe wakoze subscribe, ni ngombwa ko ukora share ku biganiro byacu kugira ngo inkuru nziza, inama wungutse wigeze no kuri mugenzi wawe, maze nawe yige kandi asobanukirwe uko yakwirinda ndetse n'uko yakwivura indwara akoresheje ibiryo. Reka rero turebere hamwe ku kiryo cyitwa seleri. Ni imboga kandi abenshi muyikoresha mu buryo bujyanye n'ikirungo mu biryo byanyu. Seleri mukayikoresha kugira ngo ibiryo byanyu biryohe. Ariko se wari uzi ko seleri nanone ushobora kuyikoresha nk'umutobe, maze bigatuma ubona intungamubiri zose zihagije kandi igufasha no kwivura ndetse no kwirinda? Reka rero turebe ukuntu wakoresha seleri nk'umutobe maze ikagira ibyo kumarira mu buzima bwawe. Seleri rero mu busanzwe ifite intungamubiri zifite akamaro, zizagirira akamaro ndetse zifitiye akamaro umubiri wawe ndetse n'amagara yawe. Seleri ikize kuri fibers ndetse nanone ifite vitamine E, kandi seleri cyane cyane iyo wayikozemo umutobe ifite vitamine C, kandi ifite calcium, magnesium, potassium na sodium. Uyu ni umutobe wa seleri. Murumva rero ko umutobe wa seleri ari mwiza, hari icyo wakumarira. Seleri rero nanone hari ibyo ishobora kugufasha. Seleri mu bantu bafite ikibazo cy'ububyimbe bw'amaguru, iyo bita edema, ushobora gukoresha seleri mu gihe ukunda kubyimba amaguru. Seleri izagufasha mu kubyimbuka kw'amaguru. Ntago ari ibyo gusa, kunywa umutobe wa seleri bishobora kukurinda indwara z'impyiko, kidney stones. Kandi nanone kunywa umutobe wa seleri bizagufasha kwirinda ndetse no kwivura gout cyangwa gout. Ikindi, seleri izagufasha kugabanya uric acid. Uric acid ni itera indwara ya gout. Kandi nanone abantu bafite ikibazo cyo kuribwa mu magufwa, cyane cyane mu mavi, mufate umutobe wa seleri, kuko nutangira kunywa umutobe wa seleri icyo kibazo kizarangira burundu. Umutobe wa seleri rero nanone ugabanya acide mu mubiri.
bityo bigatuma umubiri wawe ukomera ndetse ukagira ubudahangarwa buhagije. Kunywa umutobe wa seleri mu bantu bafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso urenze, umuvuduko w'amaraso uri hejuru, indwara ya BP, iyo watangiye gufata kunywa umutobe wa seleri cya kibazo kiragabanuka. Ndetse n'abafite ibinure birengeje, kunywa umutobe wa seleri bikemura icyo kibazo. Murumva rero ko umutobe wa seleri ufite akamaro kandi ari mwiza, nta ngaruka ufite. Reka rero abawushoboye bawunywe kuko bizabagirira akamaro. Kandi imba hari umuvandimwe uzi ufite ibibazo maze kuvuga hejuru, umutobe wa seleri ukaba wamufasha, kora share, numva iki kiganiro ugisangize n'umuvandimwe. Hashobora kuba hari ibyo ushaka ko tuzaganiraho, bitwandikire